Je bavandimwe nitwa Concesa Dusabe Maria naturutse muri paruwasi ya Rugango diocese ya Butare nazanye n'abavandimwe tuje ku cyiciro cy'umubyeyi kugira ngo tuhagere tuhamenye harimo umuhazi handiko abandi twaje turi bane batatu bandi rero twari tuje kuhareba ngo tuhamenye hanyuma twaje tuzanye n'igiseke tuzaniye umubyeyi twatangiye rero mu kwezi kwa gatatu ku mwaka wa 2021 hari kuri 14 z'ukwezi kwa gatatu nibwo itangazo ryahise mu kiliziya badushishikariza ko abumva bashaka gushyigikira radio y'umubyeyi twahurira hamwe turahura rero ariko ubwo kugira ngo bishoboke nuko dufite padiri mukuru ukunda umubyeyi Bikira Mariya muri iri tsinda turi kumwe turi hano nyine twazanye n'abandi tukaba turi kumwe n'umuvandimwe nawe wadutanze kumenya umubyeyi Bikira Mariya padiri rero mukuru n'uwo muvandimwe Petronila nibo badushishikarije kwitabira iyo nama nama irangiye rero noneho dufata umwanzuro w'uko ababishaka tuzakora itsinda kuri 19 z'ukwezi kwa gatatu 2021 kuri 19 z'ukwezi kwa gatatu muziko ari ku munsi mukuru wa Yosefu ndibwo itsinda ryacu ryatangiye hari mu gisibo hari kuwa gatanu twatangije inzira y'umusaraba hanyuma dutangira itsinda twatangiye turi abantu bageze kuri 28 tugenda twiyongera ariko kubera imyumvire y'abantu cyangwa se n'ibindi bintu abantu baba bahugiyemo twagiye tugabanuka abo dufite bakurikira mbega bari mu itsinda nyirizina bageze ku 10 hanyuma twagize n'abasaza n'abakecuru hari umwe muri twebwe bagiye muri Ukaristiya abo basaza n'abakecuru nabo bakadufasha gutanga inkunga ya Radio Maria muri paruwasi yacu rero kugira ngo tube dukora dukomeye nabivuze nuko dufite padiri mukuru ukunda Radio Maria yego nagira ngo nabo twazanye baze babaramutse ko nari ngiye kuvuga ikintu kijyanye n'abavandimwe b'abagabo nabo nibaze babasuhuze hanyuma niko bigira imbere uyu muvandimwe ni Petronila Mujawamariya niwe washishikaje cyane abakristo bo muri paruwasi ya Rugango kugira ngo itsinda ryacu rishobore kuba rikora umuvandimwe wundi twazanye ni Consolata Niyirora hanyuma dufite n'umugabo yitwa Saveri Habimana muri komite mu mujyanama twaje rero mu izina rya bagenzi bacu hanyuma twazanye mu giseke twazanye inkunga y'ibihumbi 82 n'amafaranga 500 murakoze rero mukomeze kudusabira kugira ngo tugire abagabo n'urubyiruko bitabira iryo tsinda